Yes, reka nongere ngushimire guha ikaze mukunzi wa Kigali Yo News. Nkibutse ko rero Kigali Yo News ni rwo rubuga rwa mbere rukugezaho amakuru yibanda kuri sinema nyarwanda. Icyo usabwa rero niba ukunda sinema nyarwanda, kora subscribe bityo amakuru avuga yose kuri sinema nyarwanda ajya kugeraho, kuko nta handi wayasanga uretse hano kuri Kigali Yo News, kuko ni rwo rubuga rwawe rukugezaho amakuru avuga ku bakinnyi ba filimi nyarwanda ndetse n'abandi abantu bafite aho bahuriye na sinema nyarwanda. Ndagushimira cyane rero kuba ukomeje kugenda ubana natwe. Rero kuri uyu mwanya ngiye kubwira byinshi bamenya mwakunze cyane muri filimi y'abamenya series yatangaje mu kiganiro The Choice, ubwo yavugaga ku bijyanye n'ubuzima bwe bwite, ubwo yavugaga kuzakina, ubwo bamubazaga niba yaragiye akora cyangwa akora akazi ko mu rugo kuko agenda bikina neza. Ni byinshi rero tugiye kugenda tugarukaho, ngiye kukubwira byinshi mu buryo burambuye. Uyu Benimana Ramadan uzwi nk'abamenya yatangaje mu kiganiro yagiranye n'ikintu umunyamakuru wo kuri Isibo TV, akaba hari byinshi yagiye atangaza. Nibyo tugiye kugenda tugarukaho, wumve uburyo ki abamenya yanyuze mu buzima abusharire ndetse wumve n'ibyo amaze kugeraho yishimira. Ndagusaba rero gukomeza kubana natwe. Benimana Ramadan uzwi nk'abamenya muri filimi y'uruhererekane yitwa Abamenya Siza atangaza ko yaciye mu buzima busharire kandi yaravukiye mu muryango wifashije, ngo hari mu buzima bugoye ubwo yageze ku isi, ndetse akaba anashimangira ko mbere iwabo bari babayeho neza ndetse akaza kugenda akiri ubuzima bubi inyuma. Mu kiganiro The Choice, umukinnyi umaze kumenyekana mu Rwanda yari yitabiriye nk'umutumirwa, yabajijwe ibibazo bitandukanye byerekeye ubuzima bwe bwite, niba koko yarigeze kuba umukozi wo mu rugo kubera ubukene bw'umuryango. Wasubiza ko yavutse mu muryango wifashije ndetse ko iwabo bari bafite imodoka zihenze ebyiri. Ubwo yasubije agira ati, igihe nababwiriye ko navukiye muri famiye yifashije nari kuba umukozi wo mu rugo gute, iwacu twari dufite imodoka rivane ebyiri na gikeri. Rero ibi nibyo bamenye yagiye avuga. Bamenye rero avuga ko kubera amateka u Rwanda rwanyuzemo afite imyaka 6 yibuka ko iwabo hari ibisigisigi by'imodoka cyangwa se piyesi, agahamya ko hari ikimenyetso cy'uko bari bifashije, bityo ko atabaye mu buzima busharire kubera ko yavukiye mu muryango ukennye. Agahamya ko nubwo yavukiye mu muryango ukennye ariko mbere iwabo bari bafite amafaranga. Rero yagize ati, kuba umuntu yaravukiye mu muryango ukomeye ntabwo ari byo umuntu yakangisha. Nta muntu wakirata inkovu z'imiringa kuko ushobora kuhasubira ugasanga nta GPS ihari cyangwa inzira yanyuragamo imodoka. Si isi ni gatebe gato. Filimi hafi ya zose 80% nakinnyemo ndi umukozi wo mu rugo, ariko sinigeze mba umukozi wo mu rugo n'umunsi n'umwe mu buzima busanzwe bwanjye. Ibi nibyo rero bamenya yagiye atangaza ubwo yabazwaga niba yarigeze akora akazi ko mu rugo. Akaba yavuze ko nubwo yakuriye mu buzima butari bwiza cyane ariko atigeze akora akazi ko mu rugo no munsi n'umwe. Umunyamakuru yamubajije impamvu ari inzobere mu bijyanye n'ubuzima busaririye, amubaza niba yaravukiye mu muryango ukize ariko nyuma bakaza gukena bikaba ngombwa ko aba mu buzima busaririye, akunze gukina nk'inararibonye. Bamenya yemera ko yanabunyuzemo. Bamenya yagize ati, ku myaka 6 nasanze ubutunzi bw'iwacu bwarashize biba ngombwa ko bantiza mu yindi famiye, noneho nageze aho ngarukaho bwa buzima butangiriye kuko nari maze kubona ko hari ibyo ushobora kwirukira uzi ko ari ubuzima ugasanga byaragusize udashobora kugendana nabyo. Kuba mu mateka sharire nibyo byiza kugira ngo uzumve icyanga cy'ubuzima bw'amateka aryohereye. Rero bamenya atanze urugero agira ati, ushobora kunywa Hennessy wavumze ugiye muri pati y'umuntu, nusanga kuri buri meza bashyizeho Hennessy uzanywa uko ubishaka, ariko nuyigurira ukayijya kuyinywera iwawe uzajya unywa udukombe runaka ubundi uryame, ariko nujya ahandi ushobora no kuva icupa urirangije. Ibi nibyo rero bamenya yagiye avuga ubwo yasobanuraga ku buzima yabazwaga niba koko yaba yarigeze abaho mu buzima busasharira.
bamenya rero akomeza avuga ko yavukiye mu mateka aryohera agatangira asharira akayanyuramo nyuma kisanga aryohera n'ubuzima hamya ko rero ko ubu yatangiye kumenya ko ubuzima ari gatebe gatoki kandi ko kuri ubu ariho neza cyangwa se abayeho neza tubu nibwo ndi kumva cyangwa cy'uburyohe bw'amateka ryohera ayo niyo magambo rero bamenya yatangaje nubwo rero bamenya hakana ko yabaye umukozi wo mu rugo ariko yemera ko mu buzima bushaririye yanyuzemo hari akazi yagiye akora kagiye kamuha ubunararibonye bw'ubuzima akunze kwifashisha cyangwa akunze gukinamo muri filimi zigiye zitandukanye kuri ubu ngubu rero bamenya wamenyekanye muri filimi zitandukanye umwaka 2021 utangiye ahagaze neza kuko ari mu bakinnyi batanu bakunzwe cyane mu bagabo mu Rwanda akaba ari ibintu rero byo kwishimira kandi byo gukomeza kugenda aharanira bamenya nkwibutse ko rero ari filimi inyura ku rubuga rwa YouTube kuri ubu ngubu ikaba imaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni kabimaze kugira views zirenga miliyoni 58 mu gihe cy'imyaka ibiri maze inyura ku rubuga rwa YouTube ariko yatangiye kunyuraho ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka 2019 bamenya kuri ubu ngubu rero yagiye yegukana ibihembo bigiye bitandukanye muri sinema nyarwanda ndakwibutsa ko rero kuri ubu ngubu imaze kugenda ikundwa n'abantu batari bake mu mpande zisigiye zitandukanye bitewe na misa iri muri iyi filimi ndetse bigaterwa no kuntu amashusho yayafashwe ndetse n'amajwi y'iyi filimi bituma igenda ikundwa n'abantu batari bake mu mpande z'isi zigiye zitandukanye nk'uko ibitekerezo bya bamwe mu bantu bakurikira iyi filimi bagenda babitanga nkwibutsa ko iyi filimi yabamenya ikinwamo n'abakinnyi bagiye batandukanye aho bitwa bamenya akaba yitwa Benman Ramadan ari we mukinnyi w'imena ndetse agakina na Kanimba agakinana na Bijo ndetse n'abandi bagiye batandukanye ibi bikaba bituma iyi filimi ikundwa n'abantu batari bake kuko kuri ubu ngubu imaze kugenda igira abantu benshi bayikurikira umunsi ku munsi ndetse iyi filimi ikaba yaragibona na kampani zigenda ziyamamarizamo bitewe n'uburyo iteguye bigaterwa na mesaje irimo ituma abantu benshi bagenda bayikurikira rero ibi nibyo bamenya yagiye agarukaho mu kiganiro yagiranye na Isibo TV mu kiganiro The Choice akaba yatangaje ko nubwo akina ubuzima bushaririye atigeze abubamo n'umunsi n'umwe nshimira cyane rero kuba wabanye natwe ndakwibutsa ko iyi Kigali News ni yo rubuga rwo mu Rwanda rukugezaho amakuru yibanda kuri sinema nyarwanda icyo usabwa rero nta kindi niba ari ubwa mbere dukurikiye ni ukureba munsi ya video maze ugakora subscribe bityo tugakomeza kugenda tubana 5 kuri 5 ndetse ukajya ubona ibiganiro tukugezaho uko umunsi ugenda cyangwa se ku isaha ishira tukugezaho ibiganiro ndetse n'inkuru zibanda kuri sinema nyarwanda ndakwifuriza rero gukomeza kugira intangiriro nziza z'umwaka 2021 Imana izakomeza ikurinde izaguhe ishya n'ihirwe izaha umugisha ibyo uzakora byose bitandukanye ndetse izahe umugisha ibyo uzerekezaho amaboko bizaguhire bikugirira akamaro Imana ikomeze ibarinde turabakunda cyane.